Hari abantu amateka yandika, ariko hari n'abo amateka adashobora gusobanura uko bangana. Hari abantu batsinda ibitego, ariko hari n'abandi bantu bahindura amateka igisekuruza cyose. Hari umugabo wamenyekanishije ko siporo ari umuti kandi akaba n'ubuzima bwa buri munsi, umugabo watumye isi yose ireba Argentine mu maso mashya. Ese koko Lionel Messi niwe mukinnyi mwiza wabayeho kurusha abandi bose? Ese koko yaba akorana n'ibivejuru, cyangwa hari ibyo amateka ataratubwira? Iyo umupira ugiye ku kirenge cya Lionel Messi, ba myugariro ntibaba bagihanganye n'umuntu, baba bagiye guhangana n'igitego kidafite umupaka. Messi ntiyatsindiye imitima y'Abanyargentine gusa, ahubwo yigaruriye imitima ya miliyoni z'abafana. Hari abakinnyi bubaka amakipe, ariko Lionel Messi yubatse igisekuruza cy'abafana batigeze bamubona akina imbonankubone, nyamara bakamufana nk'intwari yabo. Ese iyo Lionel Messi ataza kubaho, ninde mubona wari kuba umukinnyi mwiza cyane kurusha abandi mu mateka ya ruhago ku isi? Kubera iki? Ese igikombe cy'isi cya 2022 nicyo cyahise gisoza impaka zivuga uwari mwiza hagati ya Messi n'abandi bakinnyi bakomeye? Ese uramutse ugira amahirwe yo kubaza Lionel Messi ikibazo, wamubaza ikihe kibazo? Niwe mukinnyi? Ese bari guhitamo, wahitamo Lionel Messi nk'umukinnyi mwiza w'ibihe byose, cyangwa hari undi mukinnyi ureba uri imbere ye? Izo ni ingingo. Iki ni ikiganiro Inzira ya Muntu mu Isi, mucyumva kandi kigatama kuri Source TV. Jye wakibateguriye kandi nkaba ngiye kukibagezaho nitwa Aishaki Ardosi, mbahaye ikaze. Lionel Andres Messi ni umukinnyi wabigize umwuga w'umupira w'amaguru, wavukiye Rosario muri Argentine ku itariki 24 Kamena umwaka w'1989. Akiri umwana muto yahuye n'ikibazo cyo kudakura neza bitewe n'uburwayi bw'imisemburo, growth hormone deficiency. Icyakora ntiyacitse intege, yimukiye muri Espagne we n'umuryango we, aho yatojwe n'ikipe ya FC Barcelona, ari nayo yakuze abamo, aba umwe mu bakinnyi bakomeye kandi isi yigeze ibona. Iyo urebye Lionel Messi, ntubona gusa umuntu wiruka inyuma y'umupira, ahubwo ubona umuntu uha icyizere igihugu cye, uhuza ibisekuru kandi utera abana bato kurota ko nabo bashobora kugera kure. Messi akiri umwana muto, abaganga bavugaga ko umubiri we utakura neza. Hari n'abatekerezaga ko atazigera aba umukinnyi ukomeye. Ariko ibyo abantu babonaga nk'inzitizi, we yabihinduye urwego rwo kuzamukaho. Lionel Messi yabaye icyamamare mu ikipe ya FC Barcelona, atsinda ibitego byinshi, atwara ibikombe byinshi kandi yegukana n'ibihembo byinshi ku giti cye. Nyuma yaho yaje gukina mu ikipe ya Paris Saint-Germain, aza no gukina mu ikipe ya Inter Milan. Mu rukerera rwo ku itariki 12 Nyakanga umwaka w'2026, ubwo habaga umukino wahuje ikipe y'igihugu ya Argentine ndetse n'Ubusuwisi. Iki gihe umukino warangiye ari ibitego 3 bya Argentine kuri 1 cy'Ubusuwisi. Icyo gihe Argentine yahise ikatisha itike yo kujya muri 1/2 kirangiza. Lionel Messi yakinnye uwo mukino kandi yayoboye bagenzi be neza. Uwo mukino niwo uzahuza Argentine n'Ubwongereza muri 1/2. Lionel Messi ni umwe mu bakinnyi bitwaye neza cyane. Lionel Messi yakinnye uwo mukino kandi yayoboye bagenzi be neza. Dore uko umukino wagenze. Umukino watangiye amakipe yombi akina ubushishozi, nta n'umwe ushaka gutakaza amahirwe. Mu gice cya mbere Argentine yihariye umupira kurusha Ubusuwisi, ariko ba myugariro b'Ubusuwisi bakomeza kwihagararaho. Mu gice cya kabiri Argentine yahutishije umukino ibona ibitego 3. Ubusuwisi bwabonye igitego 1 cyo kwishyura, ariko nticyabashije kugaruka umukino. Umukino warangiye Argentine itsinze ibitego 3 kuri 1 cy'Ubusuwisi, bituma Argentine ikomeza muri 1/2 kirangiza. Messi ni urugero rwiza rwerekana impano, imyitozo, kwicisha bugufi bishobora kugera ku ntsinzi ikomeye. Iyi ni nayo mpamvu bamwita La Pulga, akanyamasyo gato. Lionel Messi yakinnye imikino irenga 1100 mu makipe atandukanye ndetse no mu ikipe y'igihugu. Yatsinze ibitego birenga 880. Yatanze kandi imipira myinshi yavuyemo ibitego, assist. Messi umwe mu bakinnyi babikoze cyane mu mateka. Intwari nyayo ntiyubakwa n'intsinzi imwe, yubakwa no kudacika intege mu bihe bikomeye. Izina rirashoboka kwamamara, ariko umurage ni wo uhoraho. Ese mubona Lionel Messi ari we mukinnyi mwiza wabayeho mu mateka y'umupira w'amaguru, cyangwa hari undi mwashyira imbere? Muduhamagare cyangwa mutwandikire muri komenti mutubwire impamvu. Lionel Messi mumubona gute? Ngayo nguko. Icyo cyari ikiganiro Inzira Muntu mu kivuka kigatambuka kuri Bisubizo TV. Twari turimo tugaruka ku buzima ndetse n'amateka ya Lionel Messi. Ikiganiro cyacu nakagaruka, mu nyemerere dusubikira aha ngaha. Mukomeze kugira impagarike n'ubugingo. Aravita ravista. Nitwa Aishake Ardos, ndabashimiye.